udacuruza nk'abandi se hari ibyo bakoze nibari kukubaza ugeze ubima amakuru yawe nibakubaza ubabwira ngo meze neza. Haleluya. Nibakubaza ubabwira ngo meze neza. Naho waburaye bireba weho n'Imana ntabwo bireba abantu babwira ngo meze neza. Naho umugabo yagutuka zanywa ngo meze neza twite Yesu meze neza zamurira. Haleluya. Buriya Yesu bamubazaga ibiki? Nta bitangaza yakoze, ntabwo yasengeye abantu, ntabwo yatubuye imigati, ntabwo yazuye Lazaro, ntabwo yababwiye ko umusore atazazuka. Bamubazaga iki? Imana ikurinda umuntu kubaza ubusa. Imana ikurinda umuntu kwinjira mu buzima ntacyo ari bukumarire. Amen. Imana icyubahiro. Ngo amen. Menya ibyawe n'undi amenya ibye. Ibyawe ntabwo bagize gute yababishinzwe. Hereza Imana icyubahiro. Haleluya. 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 Imana ishimwe. Ndifuza ko muceceka, ndifuza ko mutuza muri iyi minsi mukareba akimana n'abantu. Ndifuza yuko mutagomba gutegera abantu amaboko, bazabategera amaboko, bazabategera amaboko. Nta muntu wasenze utegera undi amaboko, nta muntu wiyirije utegera undi amaboko. Warasenze tuza, ceceka. Imana ibyawe irabizi. Ayuririre yasi, aho utahira hasi izi icyo uzabaca. Nama barazirangije, ceceka. Ntabwo ukeneye kwisobanura, Imana izagusobanura imbere y'abantu. Mbere Imana icyubahiro. Niba nta bwenge ufite, Imana iguhaye ubwenge kuko nitanga ubwenge. Narababwiye ngo umurokore yize universite zose arazirangiza. Umurokore wiyiriza ibyo kurya akabireka. Umurokore wikura ku nzoga uramukinisha. Umurokore wigisha kwambara akambara neza Imana ikamwambika. Umurokore uvugana n'Imana wamukinisha. Ayo twiza arahagije, ayo upfubye arahagije, ayo batubuza arahagije. Universite twarazize, kaminuza twarazize. Haleluya. Haleluya. Izara twarayize di. Yego akagambane twarakize di. Akubara kubaza iki? Barakubaza iki? Zaje mugiye mu bambaza iki? Nakuzi. Wisobanure iki? Ntacyo mfite cyo kuvuga. Ntacyo Imana niyibise. Hereza Imana icyubahiro. Bengo amen. Amen. Nabwo amen. Amen. Samuri haleluya. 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 Uyu munsi wo kuwa gatandatu ubuzima bwawe Imana irabuhindura. Amen. Uyu munsi wo kuwa gatandatu inzobo bagucukuye hari kigomba kujyamo. Hagomba kujyamo amagambo, hagomba kujyamo amashami, hagomba kujyamo ubukene. Ntabwo uri umukene ufite Yesu. Yesu Imana icyubahiro. Yesu Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Uko Yesu yavutse, uko Yesu yitanze, yego akakwitangira wowe utagira shinge na rugero, akava gusa ntabwo agusize nk'imfubyi, agusigiye umwuka wera uzakumenyesha ibigiye kuba. Aya masaha ni gutangariza ko utari imfubyi kuko dufite Yesu. Waba imfubyi yo mu mubiri ariko mu mwuka ufite Yesu. Waba papa, waba mama, waba murumuna wawe, waba umugore ariko Yesu araha. Yesu Imana icyubahiro. Wari utazadusiga, wari utazaduhana, wari uzaduhana gakondo yo mu ijuru. Wowe tumuhereze icyubahiro. Imana ishimwe cyane. Bengo amen. Imana iguhaye imbaraga nyinshi. Imana iguhaye imbaraga nyinshi. Zamurira haleluya. Wongera zamurira haleluya. Irambiye Imana ikumenyekanishije mu Rwanda no hasi. Wahaguka ugatera haleluya cyangwa Imana. Imana ishimwe.
yikoreye ubukwe bw'umugisha. Umuntu akikorera uzaba umucuruzi, uzubaka urugo, niko Imana iravuze ngo n'Uwiteka Imana wowe ukunze urukundo rutagira akagero, yakurinze indwara z'ibyorezo, yakurinze agahinda kenshi, yakurinze uruzerero rwinshi. Iravuze ngo n'aya masaha iratwiza kandi namwe Imana iragutabaye, izamurira. Haleluya! Icyari Imana igumugisha. Zembo amen. Zembo amen. Zembo amen. Zembo amen. Mubitiri ikindi Imana we. Imana irambwiye ngo uhereye none n'Imana ijya yumva agahinda kawe. Very far, still in for the king. Imana ikurinze akagamba. Imana iravuze ntabwo uzapfa, uzataha igihe kigeze. Niko Uwiteka avuze. Muna hari ikibazo gikomeye Imana ikuyemo. Nubwo bagutonye bakaba muzapfana, Imana ibikuyeho. Jamyengera kurengera. Imana iguhaye izindi mbaraga. Gereza Imana icyubahiro cyayo. Wavugira ngo amen. Uvuganye nawe Isa, amarira bari kukuriza, namwe ngo bazayagira nawe. Bazayarira. Mana ishimwe, Mana ishimwe. Zamura haleluya. Mana ishimwe. Eregira hemba niyambura. Agasuzugura bagusuzuguye iyo nkorera ikubita dayimoni gahura. Yambwiye ngo n'Uwiteka ujya wumva gusenga yarangiza akareba ikirenze. Gatanga n'uruca. Frengo amen. Frengo amen. Frengo amen. Frengo amen. Frengo amen.
maso za muregaza mwizina rya Yesu izina rifite imbaraga izina rifite ububasha none hadayimo dekotabone sase sezera ku buzima bw'uyu muntu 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 sezera ugende sezera ugende sezera ugende sezera ugende sezera ugende Imana irangiye mu buhere n'umunsi Imana rwagiye kurwanya byose. Icyambere Imana iguhaye ubuzima. Cyakabiri Imana ikongereye turamo. Cyakabiri Imana ikweho umufu. Ikindi Imana iguhaye imbaraga zikuri z'umwuka we. Yavuze ngo warakoze nakutagije, warihambaye nakutagize, yavuze ngo yakurwanya gusigaye urugamba n'indwara. Imana iguhaye ijambo ntibazasana nawe Imana iguhaye amafaranga uzaba umuruga mu mugambi w'Imana uzaba umugore mu mugambi w'Imana ibyo wakoze ntabwo bituma Imana idakora ikibazo birenze ibyo abantu batekereza nibyo Imana ikoze wagiriye abantu neza witwaye neza iravuze ngo Imana ikumaze agahinda kiri Imana ikumaze amahoro sanga haleluya. Waje kwibwira ibyaha nange ngo yakumvise wigereyeyo wigereye ahera wigereye ahantu hari Imana iravuze ngo hari abantu bose Imana iri imbere yawe ibyaha uzabirya neza nawe uhagaze hejuru kandi Imana guseka ikuririye umubiri n'ubugingo yarahabaye warapfuye yarakoze Imana wowe ariyahuye yarahabaye Imana n'umugisha mu kizina zamure haleluya.
icyerekezo baragafuka mwese icyerekezo waje gusaba Imana iguhaye amafaranga, Imana iguhaye Imana irakubakisha, Imana iguhaye amahoro y'umutima, Imana iravuze ngo igutabarisha imbaraga zayo ikwigana imbere yawe. Baraguhemukiye bakuzana mu ryanga urabizera barangiye bakukuzaho ariko Imana baguhamera bazakugarukira Amen. Hapo mkishani Imana. Tusamuni Imana ikiwa. Vuga amavuta ariko. Amavuta ariko. Mutabivuga n'ubundi ndasunika. Imana iguhaye imbaraga. Chaka Imana igukuye urupfu. Chaka Imana iguhagama. Chaka Imana iguha amahoro y'umutima. Chaka Imana iguhaye ipfu. Ibihumbi magana arindwi bafata Imana yaguhaye. Samura haleluya. Baravuze ngo ndashaka kumenyekana. Yego nirase niyemere. Imana yakumenyekanishije mu bakomeye nabo. Imana yambwiye ngo waratutswe bakujugunya hariya cyangwa gushyira hari akimana yaguhojeje amarira. Imana ikomoye kubera byo mu mutima. Iravuze ngo Imana yagutabaye n'abazaguteraniraho nyinshi akimana yanjye ngo yarahabaye. Abantu bazindukiye imbere y'Imana duhereze Imana icyubahiro. Oya tuzamuye haleluya. Birangiye Imana ibagena. Iteganye ntawe. Imana irakuriyereza. Ikindi iravuze irakutabaye. Wenyine. Utabaye wenyine. Abantu bazagupfukamira. Bazagusaba n'imbabazi. Imana nyir'ingabo. Bakaze mu bwenge ndetse Imana ivuze ngo amen. Zamurinde haleluya. Zamurinde Imana icyubahiro. Zamurinde haleluya. Mama, aguruka wowe gatambaro umukara. Twengo amen. Amen. Iyo umuntu abirimo neza aragenda bikamubera. Ayiwe, abirimo neza aragenda bikamubera. Imana itabesha. Icyambere Imana iguhaye izindi imbaraga zo gusengera hano mu rugamba. Imana yambwiye ngo
ikujije umwuka wera Amen. ugiye kuzajya uguhanurira Amen. ibihanura umuganga ariko abantu batari gufashwa mbaterere ngo n'uwiteka ukwiye agasuzugura imbere yawe ikindi rambwiye ngo bakumenyeye utarasenga rambwiye ngo kuba winjiranye n'Imana uzayiririmbira uzayidesanze mbere ko uzayikorera igihe kirekire kandi rambwiye ngo mu rugo iwawe Imana ishyizeyo ibyo wari ukeneye abifuza kuzasana ntabwo uzasana ititaye aho utuye ititaye aho wavukiye cyangwa aho washatse yavuze ngo Imana ikwiye kandi yavuze ngo Imana iwawe Thank you.